agiye kujyanwa mu ijuru. Imana itugire neza. Eliya yari umuhanuzi w'Imana. Mabarira ubwire mugenzi wawe ngo mbese hari inshuti y'umuhanuzi ufite? Umuhanuzi utivuguruza, umuhanuzi udahanura uyu munsi ngo ace abivemo, ahubwo umuhanuzi uhora ari umuhanuzi. Uwo ni we mubwiye. Vuga ngo uwo ni we mbwiye mu izina rya Yesu. Eliya yari afite inshuti ye yitwa Elisa. Mana ishimwe. Ndashaka kubabwira ko kudacira k'umuhanuzi, kudacira k'umuhanuzi, kudacira ko kubaha umuhanuzi, kudacira ko kwizera ibyo umuhanuzi akubwiye. Imana ishimwe cyane kuko umuhanuzi uyu Eliya yari umuhanuzi w'Imana, yakoreshwaga n'Imana. Imirimo Imana yamukoresheje ni myinshi turayizi, tuvuge ngo amina haleluya. Ariko yagiraga domene taya bini muri we, yagiraga ishyaka ariko icyama tukagendana. Mfite iminota mike ariko ndagira ngo nikubyazemo umusaruro. Imana ishimwe. Lala ebone ta eleta kidomene. Eliya, ndavuga ngo Eliya yagiraga ishyaka. Hari n'abantu bazi bumva Uruheburayo hano. Twivugira Uruheburayo gusa. Lala bone yasiki kokaya, lanse de mene taya, leboni
akomeza kubwira Elisa ati reka data akomeje kuntuma ese wabaye gute wasigaye urashaka wiki wandetse ugera amubwira ati nubwo wanje akaguru urahiye Imana uhoraho sinshobora kukureka amugerageza ahantu hatatu hose ahantu hatatu n'abana b'abahanuzi ariko baza ngo bagezeho babona byanze babona Elisa ntabwo ari kuva ku ntego ye yakamubwira iyi Mana wakurikiye komeza uyinameho we kuva ku ntego icyo Imana yakuzuzeho ukomeze udutegereze ukomeze usenge ukomeze wizere ukomeze ushake Imana ukomeze ugendere n'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana. Chunga sana. Nakwambia chunga sana. Ngo baragenda bageze kuri Yorodani. Haleluya. Manishimwe. Ngo bageze kuri Yorodani. Eliya afata umwitero. Elisa nawe ari kure. Elisa nawe yaramaramaje. Elisa nawe yaramaramaje. Atakuzakora kose nzajya mureba. Nagize bundi mwe nemerewe kukuza uruhande. Nta n'akanya gato nemerewe guhumbya. Ibyo uri gukora byose n'abagukurikirana gatanu kuri gatanu. Amaherezo nabimenya uko biri bugende. Wafata umwitero wawukubita inyanja iratambuka tuvuge ngo amen. Barambukana babana b'abahanuzi ngo bahagarara hihishe ariko hitegeye barimo bahengereza barimo bareba. Nakubwiye ngo hari abari kuguhengereza ariko ibyo bahengereza biraza kubapfana ubusa. Ibyo bakongorera bo biraza kubapfubana biraza kubapfubana. Mubwire ngo birabapfubana mubwire ngo birababana ubusa. Mubwire ngo Imana yabyanzuye gutabarwa n'Imana kwaje. Urabona ineza y'Imana urabona kurengerwa n'Imana urabona gutabarwa n'Imana. Ineza y'Imana twarayibonye yaduhaye agaciro abantu barakatwambuye yatwicaje mu buryo bw'agahato. Hayidatawe bamaze kugera hakurya Eliya abona ko Elisa yanumva yatsimbaraye. Reka mubwire iby'iyi Imana bijya abarambirije. Abarambiwe badekaye bagiye. Mubwire ngo nurambirwa ntabwo uzabona ariko nutitiriza uzabibona mu izina rya Yesu. Mubwire ngo nutitiriza uzabibona niwubaha Imana uzabibona. Nugendana nayo izakwiyereka ntabwo uzareka ugenda wenyine ntabwo izagutererana. Umurigeze mwereke iyo Mana dusenga ntabwo izadutererana. Iyo mwereke iyo Mana dusenga ntabwo izadutererana.
ijambo agiye kubona abona umuriro uratse amagare n'amafarashi nabyo birapromotse bitwara umuntu w'Imana arigendera. Imana ishimwe cyane. Amaze kwigendera warangije wafata wamwite warawutanyaguza. Imana ishimwe cyane. Amaze kuwutanyaguza tuvuge ngo amen. Aravuga ngo Mana Israheli watubereye amagare n'amafarashi we haleluya sikaya bania tatota kenge biniwa. Imana iravuze ngo ntabwo izareka abantu bayo. Imana iravuze ngo abayubaha izabubahisha. Imana iravuze ngo abayikundi bakunda urukundo rukume. Niba mubyumvise mwayikomera amashyi. Umva akantu yakoze arangije abahanuzi b'abana bari kuri tageti babonye asigaye wenyine. Imana ishimwe. Babandi bakugwa se mu kigeragezo, babandi baguhiriye cyane barabona birangiye, ariko nyamara kuko watindanye n'Imana hari ikiri muri wowe, hari icyo wamenye, hari icyo wamenye, hari icyo Imana igiye gukora. Niba ubyumvise ko Imana igiye kugutabara tera haleluya. Mwarangije afata wamwite aravuga ngo Mana ya Eliya, Mana ya Eliya akubita muri Yorodani. Agikubitaho inyanja iratandukana nuko byagenze kare. Noneho abandi baduheraga baravuga tubashize. Uzi ko umwuka wera wari muri mukobwa wa Yesu asigaye no muri papa wako, asigaye no muri Kinamba, asigaye no muri papa Queen. We bya bindi yakoraga turi kubona bisigara. Ariko mwambare mukavuga ngo amena. Agaruka hakuno kandi bari abana b'abahanuzi bari bazi ko bimurangiye atazongera kwambukira atari bugaruke. Reka mubwire hari abantu bakubonera mu ishusho y'ikigeragezo, bandika inzandiko nyinshi bagushyiriraho n'iherezo, ariko reka mubwire amakuru. Uwiteka arabipfunduye, Uwiteka arabihinduye, Uwiteka ahinduye amagambo, Uwiteka araremye. Nk'abaraza bikubita imbere baravuga ngo abantu bagiye kukureba batangara bavuga ngo mubwire uwo muri kumwe, bwira uwo mwegeranye, bagiye kukureba batangare, batangazwe n'imirimo y'Imana, batangazwe n'ibyo Imana ikora, batangazwe n'uko Uwiteka akurengeye, batangazwe n'uko Imana akugiriye neza. Haleluya shaya bini. Barangije babwira Elisa baramubwira ngo rero ngo dore turi abagaragu bawe turi hano, ngo turaba naba, ngo reka tujye gushaka Eliya aho yagiye. Arababwira ati reka nimubyihorere kuko yarazi domeni, yarazi seko, yarazi dowe, ariko bayanze. Hari abantu bajya batwitiranya batazi ibyo tugendana nabyo. Imana yacu itugirire neza. Haleluya. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Reka n'abantu batatu bagize icyo bakura muri iri jambo. Yego tubwire ukuyemo iki? Uyemo gutabara Imana ndabifite. Ashimishije cyane. Turashaje muhaguruke. Iri torero ryitwa Holy Spirit Church. Tugira channel dukurikiranwaho amakuru yacu yitwa Ubuntu bw'Imana TV. Izi ndirimbo zose mwaririmbye muraza kuzikurikiranaho. Niba mara kuzikora nzaboherereza link. Hanyuma ko twabakunze twabishimiye muzagaruka. Nakomeye Imana amashyi
iminota kabiri kwa gatanu twirirwamo haba hari Imana apana pirate Imana haba hari Imana itari pirate y'Imana yo mu ijuru byabihe wabuze mu gihe cya kera aha ngaha kuwa gatanu niko biba bimeze dutangira saa 3 tugasoza saa 11 haba hari amandiko Imana iratwandikira mbese hari byabihe bya kera Imana y'amahoro ibaha umugisha musaze kubana natwe uyu munsi tuba dufite